Aka ni akabazo koroshye, ariko nanjye kancanze mu mutwe, ndagira ngo mumfashe ku gisubizo. Umutipe nagiye kumuguriza 100,000, arambwira ati ntabyo mfite, mfite 50, arayampereza. Njya no kundi mutipe anguriza 50,000, numva ko byabaye 100,000. Njya kugura telefone, ngiye kugura telefone, ahantu ngiye kuyigura ndacirika, n'abayimpera 97,000, 97,000, nsigana ibihumbi bingahe? Bitatu. Bitatu mbigaruye, ntabwo nabiriye. Nafashe 1000 nkishyura umwe wampaye 50, n'ikindi 1000 gihereza undi wampaye 50,000. Ubwo urumva ko hasigaye banyishyuza 49,000, 49. Yes, 49,000. Rero ubwo urumva ufashe 49 ugafata 49, biba 98,000, ugashyiraho na cya gihumbi cyanjye nasigaranye, bikaba 99,000, sibyo? Ikindi gihumbi cyatakaye? Nsubiza aho ngaho muri comment.